makuru hano tugiye muri Lyschanky niho tugiye kuba turi imirwano nanone ku munsi wa Noheli yarecaga ibintu ku munsi wejo no kuvuga ngo munsi wa Noheli wose uko wakabaye guhera mu ijoro ryo kuwa gatandatu imirwano yari ikomeye cyane hano muri Lyschanky. Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ngo muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba mwahageze mwese reka twihute tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru hano tugiye muri Lyschanky niho tugiye kuba turi imirwano nanone ku munsi wa Noheli yarecaga ibintu ku munsi wejo ni ukuvuga ngo munsi wa Noheli wose uko wakabaye guhera mu ijoro ryo kuwa gatandatu imirwano yari ikomeye cyane hano muri Lyschanky kugeza ubwo ingabo z'abanyakirene zagiye zadivasinga ku bice kuduce tubiri zari zafashe Zitwambuye ingabo z'Abarusiya bongeye utundi duce tubiri nanone turi muri uyu mujyi wa Lyschanky nakubwiye ko uyu mujyi wa Lyschanky ari umujyi munini utazawita mutoya n'uwa Seven Donetsk ni imijyi minini itari imijyi mitoya reka tuze tuyakuramburire fresh hanyuma tubanze turebe abataramo muri Aziya ndetse turarebe n'abataramu bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uko bameze bo baravuga iki bite bameze bate ngayo nguko rero reka tubahe ikaze mwese aho mwaba muherereye niba muri Aziya abandi mukamuri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa ku mugabane w'i Burayi ariho mudukurikiranira tubahaye ikaze bavandimwe nimuze tubane muri aya makuru noneho ubundi twashumikire rimwe ndabizi benshi baba bari aho ngo bari kuturungurikira mu madirishya ariko bacecekeye kandi byanze bikunze batajya bagira n'umunsi n'umwe amakuru yacu yabacika namwe ndabashimiye nubwo mutigaragaza ariko mujye mugerageza muduhe subscribe niyo mubara kuduha subscribe mujye mugerageza munadushayaringire n'abandi bamenye neza ibyano makuru reka twihute cyane dusubire muri Lyschanky tubanze turebe hari kuwa gatandatu nibwo imirwano yakomeje ntabwo ijoro rishyira Noheli imirwano ntabwo yigeze iceceka nkuko bari babiteganyije yakomeje kujya bivugwa yuko aba basirikare bari mu rugamba baba basirikare ba Ukraine ndetse n'abo Rusia yavugaga ko bashobora kuzihamo ka konji noneho bagahagarika imirwano nko mu bihe bya Noheli cyangwa bonane ariko ndakubwiza ukuri Putin we yari yamaze kuvuga yuko uko byagenda bikose nta mpamvu yo kugira ngo bahagarike kurwana nubwo byabaye bo barakomeje bararwana abanyayikene n'abarusiya no kuvuga ngo Noheli yabo bayumvise barimo bacakirana ndetse barimo barwana bimwe birenze kwemera kugeza ubwo Ukraine yafashe utundi duce tubiri kuri uyu munsi wa Noheli nibwo yafata gutundi duce tubiri twari twayigoye cyane kugira ngo ibashe kudufata hano muri Lyschanky abasirikare bayo bakabakaba umunani abo baguye mu mirwano hanyuma banabatwikira n'ibifaru byabo bine ku ruhande rw'ingabo z'Abarusiya nabo rwose ntabwo barusimbutse hapfuye abasirikare icumi n'ibifaru byabo bitanu nabyo rwose byahise rwose bibasha gutwikirwaho mu mujyi wa Lyschanky. Mu mujyi wa Lyschanky ukuntu bimeze ni ukuvuga ngo ingabo z'Abanyayikrene zo zirimo zirashaka gufata uyu mujyi wa Lyschanky nubwo bisa n'ibikigoragoranye mu kuntu ariko niyo focus bo bashaka nubwo bigisa naho bikigoranyemo cyane ariko rwose ingabo z'Abanyayikrene urebye neza focus yabo ni ugufata uyu mujyi wa Lyschanky kandi n'Abarusiya barabizi neza ko igihe icyo ari cyo cyose baba bamaze nko kubafatana uyu mujyi wa Lyschanky ibyabo byaba birangiye neza kuko na Seven Donetsk bahita bayifata ubundi uyu mujyi wa Lyschanky uri mu mutima neza wa Seven Donetsk ku buryo baramutse bawutwaye cyangwa bakasa naho babirukanye muri uyu mujyi byanze bikunze na Seven Donetsk nta munsi cyangwa iminsi ibiri yatambuka itarugarizwa n'imirwano ni nayo mpamvu Abarusiya nabo bakomeje kurwana batsimbarara badashaka yuko uyu mujyi bashobora kuwutakaza gusa ibyo kurwana nta wabimenya hari igihe ugira gutyo ukabona habaye uwakoze nk'agakosa kamwe cyangwa se bakajya nko ku rugamba kurwana
y'abatari baba no kwitegura bihagije ibirwanisho byabo byose bakaba yenda babisize nk'inyuma ariko bitinda kubageraho. Icyo gihe rero aduye iyo yahuteye ibyo wakoreshaga bigashira, niho havamo ikibazo cyo guhita bagufata bugwate cyangwa se bakanakwirukana muri uwo mujyi kuko ubutagifite ubushobozi bwo gukomeza guhangana n'ingabo ziri kurwana nawe. Mu makuru dufite nuko avuga yuko aba ingabo z'Abarusiya kugira ngo zijye gufata bajye kuzifatana utuduce tubiri nta kintu na kimwe ziba zitakoze ngo ziba zakoze ibishoboka byose kugira ngo zige ko zasubize ingabo z'Abanya-Ukraine zirwanira hasi ku butaka, ariko ugasanga biraswata rwose ntabwo bihita bicamo, dore ko bavuga ngo ingabo z'Abanya-Ukraine kurwana ku butaka ngo zirabizi cyane nicyo kintu ngo abantu bose baba babaziho. Rero niyo mpamvu iyo bagabye igitero rimwe na rimwe ahantu usanga byanze bikunze aho bagabye ibitero haba ari mu mujyi cyangwa haba ari hehe, kenshi abo bahanganye nabo usanga bamaze no kuhabambura. Ntabwo bijya bikunda gushoboka basakiranye n'umwanzi bari kurwana nawe ngo ahite agenda cyangwa bambure icyo gice. Ni nayo mpamvu ibinyamakuru nka Global ndetse na The Reasons byakomeje byandika inkuru bivuga yuko ingabo z'Abanya-Ukraine ukuntu ziri kwataka zikomeza kwigira imbere muri Lyschanky ngo ziramutse zikomeje gutya nk'ukuntu barimo bararwana byanze bikunze abangaba ba Rusiya bashobora guhita bashakisha ukuntu bikura muri uyu mujyi. Mu kuvamo kwabo niko gufata Severodonetsk byanze bikunze. Reka dukomeze tuyakurikirane hanyuma turaza kuyakuzanira yose uko uko tuza kuba ibiri ubyumve neza. Iyo mijyi ibiri niyo mijyi isigaye muri Donetsk mu majyepfo, noneho wajya ahandi usa n'uwenda kwerekeza mu bice nk'ibya za Mariupol ariko utaraba kuhajya. Ubwo ndi kuvuga mu majyepfo, nanone niho uhita usanga ikindi gice cya Bakhmut. Iki cya Bakhmut rero nacyo kirimo imirwano yacyo itandukanye n'imirwano iri muri Voronovka ndetse itandukanye n'iri muri Yenekiyev. Aho hantu hose hari amabatayi ari kuharwanira ku ruhande rw'Uburusiya ndetse no ku ruhande rwa Ukraine. Hafi ya bose bagiye bahagira ingabo kandi ziri kurwana. Imirwano iri hano muri Rostov nta ndege ziri kuhagaragara, udashoboye intambara y'ubutaka ari ubusanya akahasiga icyo gice bakagifata, ariko ushoboye intambara y'ubutaka ariharahaza mpaka akagerageza akarwana. Nkaha ni muri Donetsk turi, nyuma yaho tuvuye hano muri Donetsk turaza kwerekeza no mu bindi bice, tuze kugeraho muri Yenekiyev turebe ukuntu bimeze, hanyuma tuze no kujyaho gatoya muri Harivoka turebe ukuntu bimeze. Harivoka na Kalisinomiyansk ibyo byo biregeranye, tuze kureba naho ukuntu bimeze. Ndagerageza ndebe ko nabagerera ahantu hagera nko kuri 5 cyangwa 4 hano muri izi ntara, intara ya Luhansk ndetse n'iya Donetsk. Niyo mpamvu mbemera nkavuga nta batipe banjye n'abandi bose ngomba gukora ibishoboka byose nkakomeza mbapudating ku makuru tuba dufite ahangaha. Hano twari turi mu majyepfo ya Donetsk ariho hari imirwano, ubwiye ko ahantu barimo gusakiranira ndetse barimo bararwanira, umwe adashaka kuva ahandi na hitwa Rostov uvuye muri Voronovka. Imirwano yo rwose irahari, batakubeshya ko iyo mirwano yaba idahari cyangwa bakakubwira ngo yatuje ku buryo washobora kuvuga ko imirwano ya hano yaba yacecetse, uwo yaba gupfunyikiye ikibiribiri. Kuko twebwe turi kuri tele turimo turayakurikirana 5-5. Reka nkukubita yandi makuru nanone afitanye isano n'aya mubariyo mukomereza. Uwiteka nakomeza kumpera umugisha, njyewe ndahari 5-5 kugira ngo dukomeze tukwapudetinge kuba barinda neza uyu mujyi wa Vehandla. Ndibaza ibyawo mwarabimenye neza, narabibabwiye mbabwira yuko uyu mujyi wa Vehandla ari umujyi ingabo z'Abarusiya ndetse n'iza Donetsk bashobora kuba baratakaje mu buryo bw'impanuka, ndetse no kugeza ubu bakaba bagikubita agatoki ku kandi bavuga yuko uyu mujyi
byanze bikunze bagomba kongera kugaruka nubwo bitago nubwo bigoranye cyane ubundi izi mpande ebyiri u Rusia ndetse na Ukraine iyo hagize ifata umujyi kugira ngo wongere kwisudiya cyangwa kwihamagara uvuga yuko ushobora kongera gukuramo ingabo mu mujyi bamaze gufata kenshi cyane hari igihugu ushobora kuba nabyita nko kwikirigita ugaseka kuko ntabwo biba byoroshye byanze bikunze kuba umuntu wamushyigura mu mujyi amaze gufata biragorana cyane ibi rero nibyo ikinyamakuru cyasubiyeho gikomeza kivuga yuko vihandla kugeza ubu uri muri uyu mujyi uri murarundwamo ingabo nyinshi za Ukraine ndetse n'imbunda ziremereye amafaru ndetse n'imodoka zihetse izindi mbunda za awiza izingi zibage batereka hasi ubundi zigashwanyaguza ibingi bibikavuga ko niba ingabo z'abanya Ukraine zimaze zarafashe uyu mujyi zikaba ziwurundamo izi ngabo nyinshi cyane biragaragara neza neza ahubwo ko bashaka kwinjira muri Donetsk bamwe baturutse ahitwa Harivoka abandi abangaba bagaturuka hano mu majyepfo hano vihandle bari kwerekeza mu mujyi wa Donetsk kugira ngo babone uko bashobora kugota urebye n'imbunda ziri kuhazanwa ntabwo ari ubuhoro bigaragara ko byanze bikunze hari ibitero simusiga Ukraine ishaka gukorera ahangaha nakwibutsa ko hano habor hose hari ikintu cyitwa ukonje ndetse n'ibihu byinshi wagirango ijuru ryafatanye n'isi bitewe n'ukuntu ubukonje bugiye bugaragara cyane muri izi ntara za Ukraine ariko kandi Ukraine ikiri kugaragara nk'uko abantu bakomeje kujya babivuga bavuga ngo ingabo za Ukraine kubera ubukonje ngo ntabwo zizagira ikintu na kimwe zizabasha kuba ziri gukora ntabwo ariko bimeze burya n'uwumva ibintu uzajye wumva ibintu ubundi ubanze utegereze urebe game ukuntu ihagaze kuko kugeza ubu ingabo z'abanya Ukraine nta hantu na hamwe turaba kubona bananiwe kurwana kubera ubukonje rekada ahubwo turimo turagenda tubona impande n'impande barushaho kugenda badivansinga bigira imbere mu bice byose bahuriyemo n'ingabo z'abarusiya urabona ko ku butaka ariko ubwo niho mvuga urabona ko byanze bikunze bakomeza guhangana n'umurusi bikaza kurangira umurusi ateye intambwe yo gusubira inyuma nkaho yakabaye ateye intambwe yo kwigira imbere yirukana aduye rero kugeza ubu intambara yo irakomeje cyane muri vihandla nibyo nakubwiraga yuko Ukraine irimo irarundarunda ibibunda byinshi hano muri uyu mujyi uri mu majyepfo ya Donetsk y'umujyi wa Donetsk ndetse usa n'uwenda kugana mu bindi bice nanone birimo ingabo z'abarusiya ntawamenya wasanga bari kwegeranya imbunda hano muri uyu mujyi bajya mu majyepfo y'uyu mujyi wa Donetsk rero ubungubu nihangaha ubwo bajyaga mu majyepfo y'umujyi wa Donetsk niho bahise barwana ndetse n'ingabo za Donetsk babasha kubambura uyu mujyi wa Vihandla ufite imihanda myinshi uhuriyemo nawo ndetse bikaba ari byo bintu cyane byababaje izi ngabo za Donetsk ndetse n'iz'Abarusiya babonye batakaje uyu mujyi wa Vihandla ugereranywa n'umujyi wundi wigeze gufatwa n'ingabo z'abanya Ukraine mu mezi yashize n'iziyumu ndetse na Lukmak niba mubyibuka umujyi wa Niziyumu ni umujyi wababaje cyane ingabo z'Abarusiya ndetse n'uwa Rayman kuko iyi nayo ni imijyi ifite ihuriro cyane y'intara nyinshi cyane rero bahoze bari kubigereranya n'uyu wa Vihandla urimo umuhanda ujya za Poliziziya ukajya Mariupol ukajya Dniprotrovsk ndetse undi muhanda ukerekeza mu bice bya Kharkiv nanone hakaba n'undi werekezaga mu bice bya Donetsk urumva ni ihuriro ry'imihanda myinshi wavuga yuko waba wababaje cyane abarusiya ndetse na zino ngabo za Donetsk yaba atabeshye bitewe neza neza n'izo mpamvu reka dukomereze mu yandi makuru ndagushimiye uwiteka nakomeze akumpera umugisha
kuko bafasha kanya kawe ukadutiza namatwi yawe ukabasha kujyana natwe muri aya makuru yewe ndahari 5 kuri 5 reka nkomeze nkugezeho nayandi makuru.